ibyo leta y'Rwanda ibyizera nk'uko ari koko yuko ibyo bikorwa byarabyo byo kwica umugaba wa FDL cyangwa hari ukundi bibona biragoye kubyizera cyane ko ariko byagenze kuko no mu kandi kandi ujya kumva ngo ingabo za FDL abayobozi bazo cyangwa se n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umugizi inama zirimo ko aha naho hatari kiniye bakoranye inama akukubwira rero ngo abantu bakoranye inama ubundi mu gitondo ngo bamwe bagiye kurasa abandi ariko na FDL yavuze yuko ngo abayirashe ngo ni ingabo z'u Rwanda ya RDF zifatanyije ngo ni intasi zayo ziri muri FARDC nkine byo kugwe nti no kubyitondera urumva ko bavuga ibintu bitandukanye iyo kongi kumeje kuvuga yuko u Rwanda rufite ingabo muri Kongo kandi ko zigamije kwiba umutungo wa Kongo iki u Rwanda rucyakira gute yako u Rwanda rwamye rubisobanura yuko ntago u Rwanda rukeneye kujya kwiba umutungo wa Kongo cyangwa se kujya gufasha M23 kugira ngo u Rwanda rubeho ntago ari byo u Rwanda icyo rwakora n'umukuru w'igihugu yasobanuye kandi abisobanura nta umushyizeho igitutu cyangwa se ngo aragira icyo atinya cyahungabana nuko niba hari birebana n'umutekano w'u Rwanda n'umutekano w'abaturage b'u Rwanda n'ubusugire bw'igihugu azafata ingamba zose zikwiye kugira ngo uwo mutekano wubahirizwe ingamba afashe ntazivuge cyangwa guverinoma y'u Rwanda ntizivuge si ngombwa ko zivugwa buri guverinoma ifite uko ikora hari n'abambwiye kare mu gitondo tuganira ngo ariko ngo ubanza ari ababibategeka bashyiraho igitutu babategeka kujya mu biganiro nababwiye nti ugira imana abona umutegeka ugira imana abona umushyiraho igitutu ugira imana abona umugira inama yo kujya gushaka amahoro icy'ingenzi ni ukujya kuyashaka icy'ingenzi ntabwo ari ukubwiye ngo birakorwa gutya yigeze nuko bikorwa ariko se n'icyo gitutu mu byukuri cyaba gihari cyaba kidahari biterwa nuko umuntu abyita niba abanyamerika babaye umuhuza urabo ngo bashyize igitutu niba karaho bavuze ati ibi bintu by'inama ya gatandatu buriya si byavugiwe ipari bashyizeho ingufu nibyo mvuga yashyira igitutu yashyira ingufu yaba umuhuza yaba inshuti yaba inama icy'ingenzi nuko icyo yifuza ko muhura mukaganira kugira ngo amahoro aboneke kibasha kugerwa waba ushaka gushora imari muri YouTube ukinjiza gatubutse waba usanzwe ubikora ariko ukeneye ibanga ryo kugwiza umusaruro dutanga ubujyanama n'ubufasha mu bya tekinike ku bibazo byose bijyanye na YouTube channels tukanegira abantu umushinga w'ibyo bashobora gushyira kuri YouTube zabo zikababyarira umusaruro ufatika ku bindi bisobanuro twandikire cyangwa uduhamagare kuri telefone ubona kuri screen yawe Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo yegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira bo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka zahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mari abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau reka mbasuze kandi mbashimire mwese mukurikiye kwezi TV mudukurikiye muri hirya no hino mu Rwanda n'abadukurikiye mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi uyu munsi turi kumwe na abaganire mukuru arinda n'umuvugizi wongirije wa guverinoma y'u Rwanda twaganiriye kenshi ku bijyanye n'ikibazo cy'uburasirazuba bwa Kongo ndetse aho byagiye bivugwa kenshi yuko ibibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo ndetse n'ibyo Kongo ishinje u Rwanda mu by'ukuri hirengagizwa uruhare rw'umutwe wa FDLR uri mu burasirazuba bwa Kongo ndetse n'ibikorwa byawo mu guhungabanya umutekano w'u Rwanda leta ya Kongo yakunze guhakana kenshi ibyuko FDL yaba iri muri Kongo ndetse ikindi gihe kumva baravuga yuko FDL rwose ari abantu baraho badaciriritse badafite ikintu batwaye ariko none umuvugizi wa leta ya Kongo yavuze yuko ngo biteguye gukuraho urwitwazo u Rwanda ruhora rutanga nk'impamvu ituma ngo rudakura ingabo zarwo muri Kongo ubwo wenda ibi byo gukura ingabo muri Kongo wenda ni ikindi twaganira ko kwacu ariko ko bavuga yuko biteguye gusenya FDL bivuze iki kuri leta y'u Rwanda
ubundi cyabari abari gikorwa cyiza kuko byabari imwe mu nzira yo gukemura ibibazo bihari bibazwa cyane cyane kurebana n'umutekano w'u Rwanda ariko nk'uko bikomojeho mukanya baragira bati hari gahunda hari plan yakozwe hagati y'inzego z'iperereza n'iza gisirikare z'u Rwanda iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'umuhuza bemeza uburyo FDLR izahagarikwa ibyo ngibyo byaremejwe ayo makuru twese turayazi igisigaje no kumenya ngo ubwo buryo bwemejwe n'ubuhe tukabimenya mu buryo wa mugani butatuye ariko nanone biteye kwibaza niba inama y'ejo bundi yarahumuje umuvugizi wa guverinoma ya Kongo yagira Kinshasa akavuga ati hari urwitwazo guverinoma y'u Rwanda igira ati avugamo ibintu bitatu icya mbere avuze urwitwazo rw'impunzi icyo ngibyo twigeze kubiganiraho ni no gushinyagura kuvuga ko abantu bitwaza impunzi hari abavuze ngo u Rwanda rurazishuka ngo zize cyangwa se kuzigira ngo tugire urwitwazo nk'aho zidahari kandi bizwi neza aho ziri ndetse hari n'inama zijya ziba zihuje intumwa za guverinoma ya Kongo iy'u Rwanda n'iz'umuryango w'abibumbye ishami rishinzwe impunzi biga kuri icyo kibazo yaba ari impunzi ziri mu Rwanda yaba ari impunzi z'abanyarwanda ziri muri Kongo tuzi ko n'izo mpunzi zahunze iyi mirwano mu gihe cy'imyaka yose ishize zirahari muri Uganda zirahari muri Kenya n'ahandi hose kuvuga rero ko ari urwitwazo ibyo ni ugushinyagura biteye ikibazo ati ikindi u Rwanda rugira urwitwazo ni imvugo z'urwango ibyo ngibyo kubivuga ukabyita urwitwazo hari abantu bagiye bicwa hari abantu bazira uko bavutse hari abantu bagiye batwikwa hari abantu bagiye yewe n'amatungo rimwe na rimwe ukabona bayatemye bayarashe ibyo nabyo ni ikibazo ariko none giteye impungenge kirebana n'icyo ngicyo wari umaze kuvuga ni ukubona yarongeye gusubizamo FDR muvuye mu nama mumaze kwemeza ko hafashwe ingamba zo kuzayikuraho wagera Kinshasa ngo FDR ngo buryo ngo nayo n'urwitwazo ngo ni n'abantu n'agaco k'abantu batahungabanya umutekano w'u Rwanda ibyo ngibyo nta masaha angahe yashize abivuga imbere y'itangazamakuru Kinshasa none se urabivuga ministre w'ubanyi n'amahanga amaze gushyira umukono ku kuba FDR igomba guhagarikwa amaze kwemera kongera kwemeza ko ihari hasigaye kumenya gusa ngo hazabanza iki ni FDR izahagarikwa u Rwanda ruzakora ingamba cyangwa bizakorerwa icyarimwe wagira imbere y'itangazamakuru mu gihugu cyakongera kuvuga ngo ni urwitwazo ngira ngo aho ngaho ni naho u Rwanda na guverinoma bagomba kwitondera ntibahubukire kuvuga ngo kubera yuko ibintu byavuzwe ngo niko bijye kugenda n'ikimenyimenyi mu nama ya kane mbere y'uko iba bari babita ubwabo bari babitangaje mu itangazamakuru mpuzamahanga ku inama ku itariki ya 14 ari ukwemeza iyo gahunda byagezemo birahinduka gahunda ntiyakwemezwa nibyo kwitondera rero ni byiza yuko batera intambwe kubirebana no mu nama ziba zizwi ofisiyeri ku mugaragaro bikavugwa byashyirwaho umukono yaba umwanzuro w'inama yaba inyandiko mvugo z'inama bikandikwamo kone nuko bemera ko ihari ariko iyo ugeze hanze ukavuga ibindi nibyo bitera kutagira icyizere gihagije cyangwa se no kwibaza impamvu izo mvugo ebyiri hanyuma kuba bavuze ko urwo rwitwazo biteguye kukuraho se hari ubwo hari icyo bibangamiye leta y'u Rwanda ntacyo bibangamiye leta y'u Rwanda kuretse niyo babyita urwitwazo ntacyo bitubangamiye cy'ingenzi nuko bishyirwa mu bikorwa kuko akaba mugani kurandeye biruta vuga numve twarayibonye kenshi n'ubu ngubu umaze kubikwereka yuko ibyo bavuze ko bagiye gushyira mu bikorwa bagaruka kuko iyo uvuze uti iki kintu ndagishyira mu bikorwa ukemera nyine ko gihari n'ubundi wabihakanaga ukabyemera ukanabishyiraho umukono wagera hirya ukongera ukabyita urwitwazo cyangwa ikindi gisa n'ikibigabanya cyangwa n'ikibipfubya umuntu yano kwibaza niba ibyo wemeye utabyemeye kubera amaburakindi maze ikintu umuntu yemera amaburakindi ubwo koko azagishyira mu bikorwa uko byemejwe cyangwa uko byasabwe ibyo ngibyo ni ugutegereza umuntu akareba imikorere yabyo mu minsi ishize kuko Patrick Muyaya abajijwe n'umunyamakuru wa BBC niba
bemera ko FDLR ibaho ihari yaravuze ngo kwiteguye gukora impamvu zose zitangwa na leta y'u Rwanda ariko ntiyagira icyo bivuga byumvikana ko bite ntiyumva se ko biterwa na havugira ariko noneho nanone ari kinsha sabyo avuga yuko ari urwitwazo akanongera yuko abo bantu badashobora guhungabanya umutekano w'u Rwanda ko mu byukuri bahari kugira ngo tubyitwaza u Rwanda rubyitwaza kugira ngo rukomeze rwibe umutungo wa Kongo ibyo nibyo avugira imbere y'abanyamakuru muri Kongo ndetse n'abatoje ba Kongo yagera iburayi urumva ko ahindura imvugo ariko nanone asana none uzamura urwego irahari ariko akarekeraho ntashaka kujya mu buryo bwimbitse kugira ngo agaragaze ko yabihari koko nose niba hari imvugo ebyiri eshatu bizagenda bite nyine yagera mu nama yo mu karere guverinoma yagera n'uyoboye bakabyemeza bakabishyira mu kono yaba ku nyandiko mvugo z'inama yaba ku nyandiko cyangwa se ku mwanzuro ndetse no bihere no mu nama z'abatekinisiye izo ngabo nkuru abo bayobozi bakuru b'ubutasi bihugu byombi ko ari bibiri ndetse n'umuhuza bakiga mu ngingo zose zimbitse akwira uburyo izakurwaho nubwo tutaramenya ko nicyo batubwiye bize ariko byagiye gusobanurwa bigasobanurwa ukundi aho rero niho hagomba kuba hatera ikibazo bituma imyanzuro idafatwa vuba ngo ishyirwe mu bikorwa mu minsi ishize humvikanye amakuru y'uko hari ibitero by'ingabo za FARDC ngo zagwe mu bagamije kwica generali Pacifique Ntahunguka bakunda kwita Omega akaba na gukuri FDLR ndetse icyo gihe umuvugizi wa FDLR yabwiye BBC ko koko batewe ariko avuga ko ngari ibitero birimo kujyana n'ibyaganiriweho i Rwanda byo kurandura FDLR ibyo leta y'u Rwanda ibyizera nk'ukuri koko yuko ibyo bikorwa byaba byarabaye byo kwica umugaba wa FDLR cyangwa hari ukundi bibona biragoye kubyizera cyane ko ariko byagenze kuko no mu kandi kandi ujya kumva ngo ingabo za FDLR abayobozi bazo cyangwa se n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umugizi inama zirimo ko hana hatari kiniye bakoranye inama akukubwira rero ngo abantu bakoranye inama ubundi mu gitondo ngo bamwe bagiye kurasa abandi ariko na FDLR yavuze yuko ngo abayirashe ngo ni ingabo z'u Rwanda ya RDF zifatanyije ngo n'intasi zayo ziri muri FARDC nkine byo nkubwiye nti no kubyitondera urumva ko havuga ibintu bitandukanye yaba ari umwe ari FDLR ivuze cyangwa guverinoma ya Kongo ndetse akanakorwa ibintu bitandukanye abantu se bakora bararasana mu gihe kitarenze ukwezi kumwe cyangwa abiri n'undi barakoze inama cyangwa nyuma yabo bakongera bagakora inama mvuga nibyo mvuga nti ni ukwitondera ibivugwa kugeza igihe tuzabona ibikorwa hanyuma kuki FDLR ivuze kuri leta ya Kongo cyangwa se ku Rwanda kuko Patrick Mwaya yabwira BBC yavuze yuko bemera yuko FDLR ihari ariko ariko ngo ari abantu batakabaye bateje ikibazo nk'uko u Rwanda bivuga ngo bigire urwitwazo ariko arongera avuga ati abo bantu bateze ikibazo abaturage bakunywa kurusha uko babikorera u Rwanda tene mpamvu natwe twemereye ko tuzarageza ikibazo urumva yuko ari ukwivuguruza kuko niba bahari ariko badateje ikibazo ntibakagumbye bari kuba bari mu ngabo za Kongo ibyo ngibi ntibihakana baravanze ntibakagombye nk'uko raporo ne zimwe na zimwe n'ayandi yawe ntitujye twumva ivuga ku ngo Rwanda rufatanye na M23 akaba ariho bibanda gusa ivuga iti iki gihe niki bakoze inama izi n'izi bakoranye gahunda izi n'izi bahanye intwaro gutya bateye ahanaha ntibakagombye kuvuga ngo rero ngo ni abantu batagize icyo bavuze warangiza ukagerageza none se niba bavuga ko babateye gute niba ingabo za FARDC zabateye ntacyo bavuze nkuko nari mbivuze barakorana niba se ntacyo bavuze kuki wemera kujya gukora gahunda uhereye mu batekinisi ukajya mu nkubuki ukabishyikiriza ba ministre yo kubakuraho uyu munsi ni ugusenyera umugozi umwe ukemera kuvuga uko ibintu bimeze si uko ubivuga ukundi kuko ko aho biri kubera ariko bimeze ibyo ngibyo ni ibintu abantu abayobozi ba Kongo bagombye kuba bazi ariko bazi impamvu bazi icyo bagamije iyo bemera kuba bashyira umukono ku nyandiko mvugo ivuga ibintu runaka hanyuma wajya gusobanura bakabisobanura ukundi ntabwo wavuga ngo ntibazi ubwenge ntawo wavuga ngo bararwaye ngo ni abasazi babazi impamvu babikora iyo murebye nka leta y'u Rwanda ibiganiro byagiye biba byabaha by'abanyishuro nyinshi
mubona urwanda umusanzu rwatanze kuko haba hari umukuru w'igihugu cyangwa se ministre rubanye n'amahanga hagiye n'ibikorwa byagiye bijyamo abagaba b'ingabo umuntu umusanzu w'urwanda waratanze umusaruro ku cyari kigamijwe umusaruro ugenda uza gahoro gahoro ikigamijwe kizageraho gifike kigerweho bitewe n'ubushake bw'impande zombi ngira ngo urugero umuntu yatanga ni namherutse yakanere yabaye uburyo yari yarangiye nta mwanzuro ibyagomba gukorwa bidakozwe ndetse na ministeri y'ubanyi n'amahanga wa Kongo se zavuze ati nizo nama z'impuguke nti cyangwa se z'abatekinisi nizongere kuba abantu bashobora kwibaza bati ibintu birarangiye ariko bwarakeye muhuza akora akazi ke agira ubutumwa agenera umukuru wa Kongo agira ubutumwa agenera umukuru w'u Rwanda barakomeza barakora kugira ngo niba hari n'abagiye bavuze nabi cyangwa se barakaye bacururuke inama zongereza ibi kugeza uyu munsi nta nama u Rwanda rwari rwanga kwitabira aho yabera hose ariko ntangira ngo nako ntayo yaranga kwitabira ubwo rero haba ikibazo ari uko kimwe mu bihugu bihamagarwa muri izo nama cyanze kwitabira cyangwa se umukuru wa Angola umuza avuze ati ndarambiwe tunabimushimira cyane kuba akomeza gukora uko ashoboye gukoresha imbaraga zose abantu rimwe na rimwe baba barakaye baba bivumbuye baba banze gusinya ibi byabazanye agakomeza kugerageza ngo abantu bongere baganire u Rwanda rero nk'uko rwabivuze icyo rugamije nuko ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo yaba ari kireba u Rwanda by'umwihariko nk'icyo twaherewe cya FDR n'umutekano w'u Rwanda yaba ari kibazo muri rusange kiza n'umutekano muke kubera abahakomoka bavuga ikinyarwanda ariko ari abakongomani bafite ibyo babaza binateze n'imirwano yaba n'ibindi bibazo bihari ari abarwanya cyangwa se abunganya umutekano mu Burundi abunganya umutekano i Bugande indi mitwe iriyo za ituri irwana ibyo ngibyo ni ibintu bigomba gukemuka binyuze mu nzara y'imishyikirano u Rwanda rero ngo rwabivuze rukora ibishoboka byose ngo izo nama zibe ibyo biganiro bibe niyo byahagarika bihabyahagara birahagarara bibaye ngombwa ariko iyo bisubiriye bigatangira u Rwanda rubijyamo ariyo mpamvu navuga nti rugukora ibishoboka byose nubwo umusaruro utaragerwaho ariko navuga yuko turi mu nzira yawo bigende biza gahoro gahoro iyo Kongo ikomeje kuvuga yuko u Rwanda rufite ingabo muri Kongo kandi ko zigamije kwiba umutungo wa Kongo iki u Rwanda rucyakira gute? Yako u Rwanda rwamye rubisobanura yuko ntago u Rwanda rukeneye kujya kwiba umutungo wa Kongo cyangwa se kujya gufasha M23 kugira ngo u Rwanda rubeho. Ntago ari byo u Rwanda icyo rwakora n'umukuru w'igihugu yasobanuye kandi abisobanura nta umushyizeho igitutu cyangwa se ngo aragira icyo atinya cyahungabana nuko niba hari ibirebana n'umutekano w'u Rwanda n'umutekano w'abaturage b'u Rwanda n'ubusugire bw'igihugu azafata ingamba zose zikwiye kugira ngo uwo mutekano wubahirizwe ingamba afashe ntazivuge cyangwa guverinoma y'u Rwanda ntizivuge si ngombwa ko zivugwa buri guverinoma ifite uko ikora icy'ingenzi ni uko abaturage b'u Rwanda ubwo busugire bw'u Rwanda na ba nyirabwo babona ko koko byubahirijwe naye ingamba niba hari izo yafashe zikitirirwa ukundi ibyo birareba ubivuga uwo ari wese ikinyenzi ni uko abantu bamenya ko ingamba zafashwe kandi bakamenya ko ziriho kuko babibona mu bikorwa ndetse na guverinoma y'u Rwanda ikaba idatinya kujya mu nama zitandukanye ikavuga iti ingamba zafashwe igihe nikigera nibigenda gutya n'icyo nk'uko turi kubiganira zizakurwaho hakunze kugaragaraho abayobozi batandukanye ba Kongo bagaragaza aho bagiye hose babarega u Rwanda bavuga ko u Rwanda aricyo kibazo gituma badateye imbere n'umunaboze mboni inkuru ivuga ko umukuru wa sena muri Kongo aherutse mu nama yiga ku bijyanye n'ikoranabuhanga mu Busuwisi Geneve ariko aravuze ati twakabaye twarateye imbere mu bijyanye na AI cyangwa se ubwenge bw'ubukorano ariko biragoye kubera ko dufite ubushotoranyi bw'u Rwanda butuma tudatera imbere bene ibyo bintu bituma muri sekiteri yose y'ubuzima bw'igihugu cya Kongo bagaragaza ko ngira ngo naho nigeze kubona bavuga ko n'umupira w'amaguru bavuga ko u Rwanda rwabaye imbogamizi yo kuba Kongo yaravuye mu gihugu cya Afurika n'ibyo wundi aribyo nabonyemo umufasha wa perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari ibintu by'imiryango by'abana i Bujumbura nabwo avuga wenda ngira ngo nta n'umurimo
officiel cyangwa kumugaragara afite mu gihugu nkubwo tubonye muri guverinoma cyangwa iki ariko umwanya we umuha uburenganzira bwo kuvuga cyangwa gukora mwene ibyo birebana n'imibereho myiza y'abaturage nabwo muri mu ijambo yavuze buri muyobozi nk'uko ubivuze agomba kwiharanja cyangwa amaze gukora uko ashoboye ako kantu kakazamo yaba ari umupira yaba ari ibidukikije yaba ari education yaba ari iterambere rishingiye ku ikoranabuhanga iyo bigaragarira buri wese ubyumva ko ari gahunda bashyizeho ariko bari bakwiye kubona ko icyo bagamije nyuma y'imyaka umwe cyangwa ibiri bashyize iyo gahunda ntabwo kigerwaho kukubwira icyo bagamije niba ari ugutanga isura mbi ari ugutanga isura mbi ntabwo bigerwa byagerwaho bite se abubwira ninjije byagerwaho se bite abubwira ntibabona byagerwaho se bite abubwira ntibumva ntibafite amakuru y'ibibera koko mu burasirazuba bwa Kongo ubwo se wasobanura ute ko wikoma igihugu kimwe cyangwa wikoma umutwe umwe bavuga ko hari imitwe irenze 200 wasobanura ute se kuvuga igihugu kimwe bavuga yuko mu masezerano ya Rwanda cyangwa se na ya Nairobi handitsemo ko hari imitwe itatu y'inyamahanga ubwo se bakubajije bati ni mpamvu ki uhora uvuga umutwe umwe warasinye ko hari imitwe itatu nibwo yuko ibyo byasomwe na perezida ba Repubulika n'ingabo wasobanura ute ejo bundi minisitiri w'ububanyi n'amahanga ajya kuvuga kuri iki kibazo cy'u Rwanda ngo cyatumye inama itaba ati wa Kongo atinyuka agashyiramo ingingo ebyiri ngo zatumye ngo zazanywe n'u Rwanda cyangwa u Rwanda rwanze badushyirira hanze inyandiko ivuga izina mugasanga izo ngingo ntizirimo bivuze ko abantu bazi gusoma suko rero abantu batabisubizaho ngo babanyomoze cyangwa se batababaza batari kubera iki aho mu gihe hose muvuga u Rwanda bagombye kubona ko nubwo bivuga ariko mu bikorwa ugereranyije n'icyo bagamije nta gikurikira kuko n'u Rwanda narwo ntirunaniwe gusobanura uko ibintu bimeze nubwo rwo rubisobanura rutagombye kujya mu itangazamakuru cyangwa kubivuga muri buri nama rwo rubivuga aho rugomba kubivuga ariko nyine n'ikigaragarira buri wese niba n'umuntu wese asigaye bibona ko iyo bagiye kwiga ibirebana n'ababana n'ubumuga bavuga ibyo ngibyo iyo bagiye kuvuga impamvu babuze amazi none se kariya gace kangana iki ugereranyije na Kongo yose ifite kilometero kare zirenga 2,000,000 kuki ahandi ho hadatera imbere niba tuvuga ko ari na kimwe cya gatatu da hafite kilometero kare 600,000-650,000 hose izindi 1,500,000 zisigaye nako ibihumbi bingahe ibihumbi magana ane bisigaye kuki ibyo bidatera imbere naho se hari intambara ntekereza rero yuko nk'uko warukibajije nibyo koko barabivuga ariko bitangiye kugaragarira buri wese ko hari gahunda bashyizeho bafite icyo bagamije kandi ntibibuza ushaka amakuru y'ibibera hariya koko hariyo imiryango mpuzamahanga hariyo imiryango itegamiye kuri leta hariyo za ambasade hariyo abo bose amakuru barayafite nakubwira ko ntisindatinya kubwira ko bizageraho aho n'ahantu wenda abantu bazageraho bakabaseka cyangwa bakabasekera mu bipfunsi bavuga atari ko aba ngaba bari mu biki barabivuze wabonye ibyo bakoze muri championnat coupe d'afrique des nations barabikoze coupe d'afrique des nations byaburije kuba se ntiyarangiye ubu se byatumye u Rwanda barwirukana mu yandi marushanwa ejo ntibibare hano bakina na Benin nuko reba ahubwo yaba ziriya ngufu ingufu zo mu mutwe binajyana n'amafaranga binajyana n'ubushake bwa politiki yabazira ngufu yabariye amafaranga yewe uriya bushake bwa politiki bwo gukora kuri babu iyo byaga bakabukoresha mu gushaka amahoro esaho ntiyaba yarabonetse none leta ya Kongo uyu munsi yo kuko navuga ngo niyifite ibibazo kuko niyifite ibibazo by'umutekano ariko navuga ngo nayo ubona ko inanizanya muri izi nama ziga ku kibazo cy'umutekano mu kimwe burasirazuba bwa Kongo mutekereza nka leta y'u Rwanda ko ari iyihe mpamvu leta ya Kongo ishyiraho amananiza nyamara ikibazo kiba kigwa ari icya leta yabo ishyiraho amananiza kubera ko hari inzira yahisemo inzira y'imirwano nyuma yaho bari barashyizeho uburyo bwari bwashyizweho n'ibihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba kugeza igihe ingabo zigiriyeyo kugeza igihe M23 yakoze bimwe mu byo yasabwaga ihura n'umuhuza itanga ahantu hamwe yari yarafashe
kugeza igihe Kongo yongeye guhindagura ibyo yari yasinye ivuga ngo izo ngabo ngo ubundi icyo bazari zigamije ni ukuza kurwana ngo bari bafite mission offensive. Twaravuze tuti dutege dufate ayo masezerano batwerekaho byanditse ntabyo bigeze berekana nyamara iyo mission offensive yari iteganyije mu bundi buryo bavuze bati niba ingabo zaje mukanga gusubira inyuma mukanga gusubiza mwavuye icyo gihe dushobora gusaba kuri uko noneho tubarwanya tukagera mission offensive nabyo byari biteganyijwe ariko nibyo byabyihanganiye baravuga ngo bari baje kurwana niyo barwanya nibwo bateje abaturage ba Kongo imyigaragambyo babatera mu kwezi gihe babirukaniye baba bahisemo inzira y'imirwano haza ingabo za SADC izari z'Uburundi zari muri East Africa zigumayo ku masezerano bajyanye n'uburenganzira bwabo haza abacanshuro bifatanya n'abo bazarindo bifatanya n'abo ba FDLR izo ngabo zose zishyira hamwe kugira ngo zirwanye iyo M23 niba rero warashyizeho ko unyuze mu nzira y'imirwano ukajya ukora n'ibyanyerereshwa imishyikirano ni na ngombwa kusobanura ko impamvu iyo mirwano yoteye itsinda ari uko iyo M23 ifite abayifasha ngaho uko iyo diskuru nayo byajyaniye rimwe bizamara imyaka ingahe se ubivuga niba yanzira y'imirwano wahisemo bigaragara ko ntacyo iri kugezaho ukimara kuvuga ku nzira y'imirwano ubona iby'intambara yakunze kuvugwa na leta ya Congo bigikomeje kuko nibigeze aho yemera gusenya M23 bigikomeje gute imirwano intambara yiriye ku Rwanda kuko bayibuze kenshi imirwano ariko bibuke yuko banemeye kugira CCRF ndetse na guverinoma zombi y'u Rwanda ya Congo zireshyigikira ndetse ndumva no mu mwanzuro bafashije ubundi nanone icyo kintu cyaragorotsweho ko CCRF igomba gukomeza gushyigikirwa hagati y'abarwana nibajya banyuzamo bakarwana sinzi niba kuva iyo CCRF yaba yarubahirijwe ijana ku ijana icyo nanone ariko ku rundi ruhande umuntu yavuga ntekereza ko uko imirwano yabaga mbere iyo CCRF n'ibyo ijya inabaho siko yaba siko yabaga mbere bigaragaza ko hari inzira hari intambwe yatewe ibyo ngibyo rero nibyo nazovuga nti tugomba gukomeza muri iyo nzira n'ubwo ibyimirijwe imbere bigenda bigerwaho gahoro gahoro igihe cyose hari ibiganiro bakavuga kuri CCRF bakavuga kuri FDLR guverinoma Kongo ikarahira ko itazigeraho ivugana na M23 ari kumuhuza akabona nayo yaba ari umuhuza wa mbere uhuru hari abari umuhuzo w'ubu ngubu ku nama ya kane batubwiye ko bari bahari icy'ingenzi ni uko ibyo bintu byose bigenda byegerana nk'uko njya mbivuga kandi n'ubundi amaherezo y'inzira ni mu nzu bari n'abakongomani guverinoma ya Congo yarabyemeye ku mugaragaro mu nama zitandukanye mu hagati y'abakuru b'ibihugu muri kano karere ntabwo izakomeza kuvuga yuko itazavugana n'abenegihugu ngira ngo harimo na responsabilité cyangwa se kudashaka kwiringira ingaruka z'ibintu nk'ibyo uvuga ngo ntiwavugana n'umwenegihugu niyo yaba ari umunyacyaha uranamufata ukamuhana niyo yaba arakoze icyaha mushobora kunegosiye ukavuga ati ariko inyungu igihe twanegosiyaga mbere wakoze ibyaha ukaba wabikurikiranwaho bangahe se bavuga gutyo nyuma bakaganira hakaza no gutanga imbabazi rusange ariko kujya hariyo kwihandagaza ngo abo bantu ntibahari ni kukivide ni ibikonoshwa nta mpunzi zihari ibyo ngibyo ngira ngo ni posture cyangwa se biraterwa n'abo ubwira ariko igihe kizagera abo bantu muvugane byatangiye bavuga ngo nibasubire iwabo abantu babaze niba basubira iwabo bakasubirana n'ubutaka batuyeho kuko tuzi uko bwagiye kandi twese twemera amahame y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika yuko paka yagiyeho muri za 60 ubwingiye iboneka igomba kugumaho kubera ko tuzi neza yuko iramutse isubiyemo byatera amahane ibyo byose niba bizwi ngira ngo umukuru w'igihugu koko uyobora igihugu yarabitorewe n'abaturage baramaze inshingano agomba kurenga iyo abaye umukuru w'igihugu wa bose ntabwo aba yatowe na bose ariko yamaze gutorwa niyo yagera 50 n'igice kimwe agatorwa ntabwo ngira kugendera gusa kuri ba 50 n'igice kimwe ya mutoya agomba kuba umukuru wa bose ntabwo rero ushobora kwiyandagaza ngo uvuge ngo aba bantu ngo si abakongomani ubundi ngo ni abakongomani bakabaha nasiyonarite ubundi bakazibambura bagira ibyo basaba uti kuri radiyo mpuzamahanga uti ni kokivide n'ibikonoshwa nyamara mu kanya tukabona aho bagiye baganira tukabona aho babakiriye Kinshasa tukabona uwo bakiriye ngo arahanwe harimo kwivuguruza kwinshi ariko ntegereza yuko igihe nikigera hari ubushake bwa politiki ibyo bibazo byose bizakemuka wenda mu gusoza
abanyarwanda bafate ko ibi biganiro bimaze igihe by'u Rwanda icyizere cy'uko byakemura ikibazo mu buryo bwa Burundi kingana iki ariko ntago wavuga ngo bimaze igihe cyangwa se urabivuga gutyo ukagira ngo birarambiranye y'ibintu bitanga umusaruro wavuga gute ko ugomba guhozaho kugeza igihe umusaruro uzabonekera kuko ikigamijwe ni amahoro hakenewe muri kare akarere amahoro asesuye amahoro kuri bose ntagara amahoro gusa ku Rwanda niba tuvuze ngo ikibazo Rwanda rwabajije kireba na FDR n'umutekano warwo kirakemutse ngo hwi ngo bise rukura y'amaboko rurayamanitse ubwo ibyabo bikemutse ariko tujye twumva mu minsi ishize byari byakaze muri turi twumva indi mitwe turitse ibisasu cyangwa se ikorana n'iyo mitwe ya kisilamu twumva yuko hari abadefu kumva yuko hari abandi b'Burundi byigeze no kujya kuri modura byibuka zero twarabiganiriye bati none basigaye bafashwa n'u Rwanda byagiye nka nyombe uko byaje niko byagiye bivuze ngo rero ni ngombwa iyo ari ugushaka amahoro gukora igishoboka cyose kugira ngo ayo mahoro aboneke hari n'abambwiye kare mu gitondo tuganira ngo ariko ngo ubanza ari ababibategeka bashyiraho igitutu babategeka kujya mu biganiro nababwiye nti ugira Imana abone umutegeka ugira Imana abone umushyiraho igitutu ugira Imana abone umugira inama yo kujya gushaka amahoro icy'ingenzi ni ukujya kuyashaka icy'ingenzi ntabwo ari ukubwiye ngo birakorwa gutya icy'ingenzi ni uko bikorwa ariko se n'icyo gitutu mu by'ukuri cyaba gihari cyaba kidahari biterwa n'uko umuntu abyita niba abanyamerika babaye umuhuza urabona ngo bashyizeho igitutu niba karahari wavuze ati ibi bintu by'inama ya gatandatu buriya si byavugiwe i Paris bashyizeho ingufu nibyo mvuga yashyiraho igitutu yashyiraho ingufu yaba umuhuza yaba inshuti yaba inama icy'ingenzi ni uko icyo yifuza ko muhura mukaganira kugira ngo amahoro aboneke kibasha kugerwaho uyu munsi we kigerwaho abantu baraganira reka twizere ko no mu byo biganiro hazageraho hakavamo icyo abantu bimirije ari cyo cyo kugorora amahoro mu karere k'Uburasirazuba bwa Congo tugira ngo wenda n'abandi baraza kuduha ibitekerezo cyangwa inyunganizi ku nyungu twaganiriyeho numva nashimira abakuri iki kiganiro nkanashimira by'umwihariko umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Bwana Alain Mukurarinda mwakoze kutwakira murakoze namwe reka rero mwese mbifurize kugira ibihe byiza mbifurize kunogerwa na gahunda zose murimo biganiro byacu ku nyigo zitandukanye byo nakagaruka naho butahabaye